Banyarwanda kazi, shuti za turwanye akandoyi n'akarengane iwacu TV. Nongeye kubasuhuza kuri uyu munsi ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa gatatu mwaka 2023. Mugire amahoro y'Imana. Nimugubwe neza cyane cyane abantu b'impunzi aho muri hose, yaba muri Afurika, yaba muri mu karere k'ibiyaga bigari, aho mwamuherereye hose, nyagasani agumye kubarinda. Kandi namwe mugumye gukaza umutekano wanyu, mwirindira umutekano wanyu aho muri hose, kuko umwanzi ntabwo yoroshye mu kuza gushaka kutwica no kudushimuta. Ibyo rero buri muntu wese agomba kwicara afite uko yicaye kandi afite icyo yicaranye, kuko urupfu abakuzaniye, narababwiye ngo abagutwaje urupfu nawe n'umutanga uzarumuhe mu bushobozi uzagira ubwo aribwo bwose. Ntabwo bigombera imbaraga nyinshi, icya mbere ni ukumenya uburyo ugomba kwirinda aho waba uhagaze hose. Murakoze cyane. Rero ndagira ngo nsuhuze abantu bakoze sabone, abakoze share, abakoze like kuri Turwanya Kandoyi n'Akarengane Wacu TV. Abo ndabashimira cyane, ni inkunga ikomeye. Kandi nongera gukangurira utarabikora ngo va mu gikonoshwa cy'ubwoba, kuko nubikubwira nawe ubwe nawe afite ubwoba, kandi ntategeko rihana kugira uyu munsi umuntu wakanze sabone, umuntu wakanze like, ntategeko na rimwe rimuhana mu gihugu cy'u Rwanda. Ndabwira cyane cyane ko bari mu Rwanda babandi batubwira ko turi kumwe, ntategeko riguhana. Kora, kandaho, ntacyo bitwaye, n'ikiganiro kijya kiza ujye ukora like rwose, nta kintu bitwaye. Iyo ni inkunga ikomeye, sibivuze kutadutera n'indi nkunga, ariko ni inkunga ikomeye. Ibyo rero ndabashimiye cyane kuba byumvise, kuba bikora no kuba bikoze. Ndongera nanone rero kugira ngo nayo navuze ko ntazongera gutanga nimero yanjye ku kiganiro, kuko nabonye hari abantu babyumva ukundi bagakritika ukundi, cyane cyane ko hari n'ibintu buriya hari imenyereye cyane. Ubwo rero kubera igihe n'iminsi n'ibyo turimo byabaye ngombwa ko mbigenda kuri. Rero ndabwisa ko nimero yanjye iri kuri telefone, iri kuri ku kiganiro. N'ugira ikiganiro ugire ba munsi ya sabone, ukande ahantu hari comment kuri Turwanya Kandoyi, uzayisangamo munsi yawe mu magambo yanditse, uzayibona nimero yanjye uzayisangamo. Ariko kuba binsabye reka nibibutse, nakomeza ko guteranya 256 76 24 66 954. Nakomeza ko guteranya 256 76 24 66 954. Iyo niyo nimero mwatubonaho, kandi kudukenera, kudutera inkunga birakenewe. Iyo mvuze inkunga ntago ari amafaranga gusa, oya. Abatera inkunga harimo ubujyanama, harimo kudukebura rimwe na rimwe twakosa turi abantu, harimo no kutwungura ibitekerezo no kwagura ibitekerezo. Ibyo byose ni ibintu dukeneye. Ntago inama ari ntago amafaranga aricyo gikenewe gusa, ni inama zanyu zirakenewe. Mpamvu rero mba nyitanze nongeye kwisubiramo, hari abantu benshi bagiye bayinyaka muri komenti, abandi bakampamagara, ariko ni ngombwa ko nyivuga, kuko harabona yihaye ni banagize ntibanavugisha. Ariko nongeye kubikora kugira ngo hatagira abandi ubugira ubwitwazo ngo ntabwo yabonye nimero yanjye, oya ndayitanze. Wenda nabandi babibaza byinshi, ngiyo ndayitanze. Ubwo nabandi bavuga ko nabiretse, ngiyo nimero, niyo ngiyo mwatubonaho. Murakoze cyane rero, ndabashimiye. Hanyuma rero nkaba ngiye kubaganiza ku kintu kimwe tugiye kuganiraho, abakunzi bacu, ku bantu, ku kigendanye n'abantu bafungirwa kwa Gacinya. Mwasabye ko nongera kubisobanura, ariko ngira ngo munyura mu gikari, ariko mujye mwihangana, munaze live. Ndabizi ko ari urugendo Imana izabashije, twese niko twatangiye, ariko mwihanga. Ndagira ngo mbabwire nihuse, ntabwo ninda, nawe urabisobanuye bihagije. Kwa Gacinya hariya hafungirwayo umuntu, kenshi umuntu ujya kwa Gacinya n'abantu bakekwaho ibyaha bita ngo birakomeye, ariko ngiye mbona nko kubagambana nabo bashaka kubikiza, kuko umuntu ujya kwa Gacinya baba bashaka kumwikiza. Abakekwaho kuba umwanzi w'igihugu, abakekwaho kugambanira igihugu, abakekwaho gukorana n'umwanzi abo leta yita abanzi. Ibyo rero iyo ugiye kwa Gacinya kenshi
gutahana bivuze ko ari hamana kandi ndagira ngo mbabwire uwo kwa gacinya ushobora gufungirwa kufungirwaho bita iremera iyo bimaze kumenyekana ko wageze kwa gacinya abantu batangiye gusakuza bakujyana muri gereza y'iremera hari aho DPU DPU ya Gasabo niho babafungira kuri muri etage bakakirara muri cave iyo byatangiye gusakuza nyine ubwo umuntu wawe ubwo abantu batangiye gusakuza ibinyamakuru umuntu ufite abantu nyine bashobora kwirukanka waza bakakwirukanira hariya kuri station kari ufungiye ariko bwakwira ugasubira kwa gacinya bakavigo ikaza kugutwara cyangwa se zera mutukaza bazama jipe ubwo rero no kuvuga ngo hariya kwa gacinya umuntu ujyayo cyane cyane iyo uri umusore ukajya hariya ubufite amahirwe make yo kubaho cyane cyane abasore inkumi wageze hariya ufite amahirwe make cyane yo kubaho kuhikura ngo ubeho ni ibintu bigoye navuga ko nko kwijana ari nk'abantu babiri kwijana bashobora kuhava nabyo simbi hano wundi akenshi abantu bakuze wenda niwe bashobora gutoreramo gake kuko bavuga ati n'undi nta kintu bazaduteza ariko nabwo bakamanza kukumugaza ibyo rero ngira ngo abahafungiwe barabiza bakiriho kuko nkeka ko abahafungiwe abaharukotse ari mbarwa urumva cyane cyane ko nta musore upfa kuharuhuka byanga bikunda agomba kwicwa dore bimwe rero bishobora gutuma wicwa vuba diregite ku bantu bari kwa gacinya cyangwa ku muntu uyu munsi uri muri safe house cyangwa ku wundi muntu uri muri station ya Remera cyangwa uri muri station ubwo ndavuga ama station akomeye afunga bene abo bantu bashaka kwicwa iyo byamenyekanye bakabajyana mu mastasiyo bagakurikirana bico ngo bagiye kwariga ibyaha imiryango mpuzamahanga cyangwa se abandi bafite abandi bantu bashobora gusa byagiye mu binyamakuru dore ama station bashobora kubajyanaho harimo station ya Remera hari ku DPU harimo Kimiro hari DPU ya Kimironko harimo Nyamirambo aho ni ahantu ndavuga mu mujyi wa Kigali bashobora gufungirwa ariko nabwo bagizwaho ibyaha bikomeye ariko nabwo bakahaza baje nko kwereka isi cyangwa baje kwereka igihugu ko abantu bafunzwe iyo bamaze kwira usubira kuri ka kando yika igikondo bimwe rero mu bintu bishobora gutuma wicwa vuba ni ibikurikira kuba uri kubazwa uri igikondo kuko iyo uri kubazwa igikondo kenshi ubazwa n'umuntu mutarebana ukubaza ntago mwamurebana wumva ijwi ariko ntago mwamurebana iyo rero nka babandi wenda babiviriye kure atazi bigendanye nuko hari ababaza atazi uburyo bari abicanye bakora we iyo amaze kukubaza avaho yakubarizaga akagenda mu bandi ba polisi bisanzwe cyangwa mu bandi ba staff akagaruka noneho kuguhagararije baje gukora imbana nko kugukora aho aruri bakakubaza ati se wa akakwibarisha ati se ubundi urazira iki n'indi ukubaza ati wumvaga bimeze gute ati ngiyewe ati umuntu ati n'indi akubaje uti simuzi ati se nta nubwo wagenekereza umuntu akaza ameze nk'ugufite impuhwe mugenzi we ntabwo wagenekereza niba utanamwumvishe ngo wumva aya majwi twumva umuntu waje gukurenganyiriza hano kugira ngo bamenye ko ryajwi rya wa muntu waryumvishe ari muri abo ngabo n'umwerekana ukerekana isura ye koko ryajwi bagasanga ariryo wa mumenye bwose guhita wishwa ubwo ibyawe ni wowe ubyirangirije ntaga ni ngombwa ko wowe umuntu wakubajije yaza bakwibarisha ukumva ijwi rya ariryo kubera ko ubarizwa mutarebana urumva hagati yawe nawe haba harimo ikibatandukanya ntaga ari ngombwa ko uvuga ngo ni kanaka kabone n'ubwana mumenya si ngombwa ko wowe nimba Imana iri bukurokore uvuga ngo ni ngo nuri yawe ndumuyobozi mukora ashaka kubaza kugira ngo arebe ko bakora akazi neza ukukagira ngo agufite impuhwe directa nimba ashaka kubaza cyangwa sadimi ashaka kubaza si ngombwa narababwiye ngo nimba ugiriye umuntu ntushobora kwerekana ntuzerekane ko uwo muntu umuzi iyo werekanye ko umumenye ubwo bari babakuvuzeho icyaha babuze icyaha gifatika ariko bashaka kugira ngo barebe se uyu muntu nitumurekura ntago azagenda akavuga ati kanaka nyanaka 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 ni ukuvuga ngo rero
simbyiza ko ubereka ko bamenye wereka ucanye ko bamenye amasina yabo cyangwa amasura yabo uramenye ntaga ari byiza ubwo rero abari uburyo bwanyumwa bwo kugira ngo bakorekora baguha gahenge mwicaroza bagukoreye wenda habuze uwa nyuma mu bantu munane basinya wende yanze gusinya avuga ati umuntu abonarengana ubwo niyo interview antereka twari gukoresha nyuma yo kugira ngo bareke ko hari umuntu wamenye bareke ko bamenye movement bareke ko hari ikintu wamenye ubwo rero bi ni byiza ko ugomeza kuba nk'ikigoryi ndabwira abantu bahafungiwe cyangwa se abazumvirijwe niko bigenda ubwongera ngo mwabyumvije ubundi hajyayo abantu bose babeshyera ko ari abanzi b'igihugu babeshyera ko ari abantu bagambanira igihugu nyamara kenshi ni abantu leta ya FPR iba ishaka kwikiza abantu bagiye kwagatinya kenshi ntago bagaruka iyo rero babuze batari bukwice byashakuje naho mvuga kujyana muri safe house narazivuze Kabuga narazivuze Nyarutarama narazivuze Jwakare niho bakujyana noneho bakaba gufunga nk'ukwezi bibagiza cyangwa biri no ubwo byamara kwibagirana bakaba babona kukwica cyangwa se byasakuza bakagukora muri safe house bakakujyana wenda nk'iremera bakagushyira mu rukiko bakagukatira wenda umwaka umwe cyangwa amezi abiri cyangwa atatu ariko bari kugira ngo bashaka uko bazakwica cyangwa bakanagufungura ubwo byashakuje ubundi bagashaka ubundi buryo bwo kukwica kuko kenshi umuntu ugiye hari muri zera za safe house ntuzibeshye ko bakorokoye ngo bakurekuye ngo uzabaho wapi aba wenda ari umunsi utaragera Imana yateganyije ariko nubwo bakorekora bakubuzaho icyaha n'ubundi niyo maherezo bazakwica icyo utamenye ni umunsi bazakwicira ariko ubuzapfa baba bakwica byanga bikunda kandi bagakwica urupfu rutunguranye urumva ibyo ngibyo ngira ngo nabisobanuye bihagije ubwo awambaje ikibazo nizere ko ashubijwe nabayimaje mwese nizere ko mbashubije kereka hari ibindi bibazo nibwo nazongera kugira ibyo sobanura ariko nabisobanuye bihagije murakoze cyane mugubwe neza kandi mugumye kwirinda mbabwira ngo muharanire impinduka mwese muteri inkunga FRN muteri inkunga FDLR muteri inkunga guverinoma y'u Rwanda ikora mu buhungiro umuntu wari wese abigire mu ruhare kuko igihugu cya Kanani ntago uzakigeramo wakoze bwerere ntago uzakigeramo utatanze umusanzu wawe ntago umusanzu ari amafaranga gusa umusanzu mu bintu byinshi icyo wakora cyose Imana izagukigikira murakoze cyane naho makuru Live ya saa 3 n'igice mugubwe neza bye bye.